tukurate shongore tukuvuga imyato nyamamare rwema imihigo uje yaminutse imyaka umuryango ni wo mizero Shalom, urugo rwiza ni jurito. Mu rugo rwiza abashakanye babana neza mu bigeragezo. Ntugakunde umugabo wawe kuko yakize afite udufaranga. Ngo nakena utangire kumutera hejuru, umuvuze w'induru, umwange cyangwa suve mu rugo. Nawe mugabo kunda umugore wawe igihe cyose. Nava ku kazi, hari umushomeri, nakena se, narwara se, umube hafi. Hari abashakanye bumvikana iyo bafite amafaranga. Ariko ibigeragezo byaza buri wese agatera undi hejuru. Mukundane mu bukene, mukundane mu bukire, kuko urukundo rurabaherekeza muri ibyo byose kandi rukabaha amahoro. Kandi uwo mwashakanye nagira ikibazo cy'ubushobozi, ntuzamugereranye agaciro ke, ntuzakagereranye n'ubushobozi yari afite. Ahorana ubushobozi bwo gukunda, bwo kubaka urugo. Ahorana agaciro ko kubaka urugo nubwo yaba adakorera amafaranga menshi nk'uko wawe yamutegerejeho. Rero uzirinde gukunda ibintu kuruta umuntu. Nyagasana kumurikire kandi umugisha we uguhoreho urakabaho.